rw'ababikira ababikira b'umushumba mwiza. Nanone rero turacyaganira n'abandi badusangiza ibyishimo bafite kuri uyu munsi mukuru w'umushumba mwiza. Tugiye kuganira n'umubyeyi noneho w'umwe mu bagize amasezerano ya mbere kuri uyu munsi mu rugo rw'ababikira b'umushumba mwiza. Tubahaye ikaze. Murakoze. Ndikumva njye nitwa Harerimana François Xavier, aba ndi umubyeyi uzayisenga Françoise. None nkaba naje mu munsi mukuru we hano kumushumba mwiza. Rwose ndabona ari ibintu byiza bimbereye urugero mu rugo rwanjye, kubona nturuka Ibungwe nkaba nageze hano i Kigali kumushumba mwiza, aho ubukwe burimo bubera. Inyakiro niyo yabaye nziza cyane, yabanje kudushimisha. Hakurikiraho guhabwa kw'abana bacu, byatubereye ibintu by'intangarugero iwacu mu rugo. Tubonye mbese bushyashya, kuko mbese imbere y'Imana navane si nanjye nabona umuntu wihaye Imana, ariko nagize amahirwe rwose mbona ababyeyi bafashije umwana wanjye kugira ngo agere kuri iki gikorwa. Aba nashimye Imana ikaguma ikabaha umugisha, itibagiwe n'umwana wanjye Françoise agakomeza rwose agakurikira Imana. Mbese ni ibintu binshimishije cyane n'umuryango wanjye. Françoise yari umwana wavukanye ubwitonzi, ariko avuka akunda Imana ku buryo nanjye mbese ubwanjye yabinsabye ko agiye kwiha Imana, ubwo nkavuga ni se ubwitonzi bwe buzamukundira. Ariko ngize amahirwe rwose bw'icyiciro cya mbere kirangije, ubu nabonye yabaye umubikira n'ibindi byose azabirangiza. Reka turebe umunsi ababwira ko afashe icyemezo cyo kujya mu babikira, hari mu gitondo hari nimugoroba hari bukeye bubyutse, yakibagijeho ufite icyemezo cyo kuvuga ngo ngiye kwiha Imana. Icyemezo cyo kuvuga ngo agiye kwiha Imana, umwana wanjye yavukiye muri Kongo mu buhungiro, ahura n'ibibazo byinshi ariko arabyinda byihanganira njye n'umubyeyi we, tukareba uburyo yavutsemo avuka ari umuntu ukunda Imana nk'uko namuteruye uzayisenga. None izina koko ryaranze naryo rimbere izina, mbese byamujemo kera ntabwo ari ukuvuga ngo bimugiyemo nyuma. Ubwo nanjye niyo mpamvu mvuga nti ngomba kumushyigikira nk'uko ababyeyi babimufashijemo, nanjye ntiretse, ariko baranshimishije cyane. Bitewe n'uko ababyeyi banjye bari abakristo, naho nashatse dushaka gikristo, ubwo urumva bari baramwinjijemo ikintu cya gikristo, ntabwo ari ibintu yigiyeho. Ibyishimo mufite nyuma y'urugendo rw'iyo myaka yose, ibyishimo mufite ni ibihe? Noneho inkuru ibaye impamo, ntabwo akiri gutozwa, ntabwo akiri gutegurwa, ubu yakoze amasezerano ya mbere, ni ibihe byishimo? Ibyishimo byo turabifite cyane, bitewe n'uko twumvaga tuti ese uyu mwana iyi myaka yize koko azaba umubikira natwe tubona yambaye, tukavuga tuti se ahuye n'uburangare uko ko twaba twararuhiye iki, ariko tubonye twararuhiye ukuri. Nk'iby'agaciro umubikira bivuze iki muri rusange? Reka turebe hariya umurenge wa wabaye ubikira hariya mwebwe musigaye mu baturanyi b'abavandimwe n'inshuti, bimaze iki bivuze iki? Ibintu bidushimishije kuba umubikira ni uko kugira ngo natwe nk'uko turi abakristu tubone umuntu wihaye Imana, natwe azigisha abandi nabo bazamure, atwigishe gukunda Imana. Turabashimiye kandi ni ukuri nawe muze mubwira uti paji zifitira mutasha, ariko anatugenera akanya simbukaze nawe tuganira tugira ibyishimo. Ibyo ngibyo rwose tugomba kumushimira kuko yakoze igikorwa, ntabwo yantetereje kandi ntabwo yatetereje n'umuryango
ubwo nahandi hose azakomeza ajyane na bagenzi be n'abandi bana bari inyuma ye nabo bazamukurikiza. Turabashimiye cyane rero udutumikire umubwiraze nawe atunganirize atubwire ibyishimo afite. Murakoze cyane kandi namwe mwamukoze kumwigisha n'uyu munsi mukuru muri kudukorera Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Aha n'ubu rero mu babyeyi twarimo tuganira bafite abana bakoze amasezerano ya mbere kuri iki cyumweru cya kane cya Pasika cyumweru cy'umushumba mwiza reka turacyakomeza.